Ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ku bashakanye ni bwo buryo bwa mbere buhuza kandi bugatuma basabana, bityo bagakomeza kunga ubumwe no kuryoherwa n'ubuzima. Ibintu byakongerera umugore ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, ibintu ukwiye kwirinda mu gihe ukeneye kugira imibonano mpuzabitsina ikozwe neza, ndetse n'ibyo kurya by'ingenzi mu gutera akabariro neza, nibyo tugiye kugarukaho mu isomo ryacu ry'uyu munsi. Njye wari guteguriye Wirishimwe, niko nitwa. Iyi ni Hot 250 TV yacu yizewe. Nagusabaga gukora subscribe, nimba utarabikora ufungure na notification kugira ngo ujye ubamwambira amakuru n'ibiganiro bigeraho ku gihe. Ibuka kandi gusharinga kugira ngo n'abandi bigire ubumenyi ku biganiro mugura buzima, ndetse no guteka muri rusange binyuranye kuri Hot 250 TV yacu yizewe. Nguhaye ikaze. Yemwe we, genda ho turatsinze. 250 n'ukuri ndabemeye. Mu byerekeye gukora imibonano mpuzabitsina, iyo umwe ataryohewe bitera umwiryane ndetse n'ubwumvikane buke mu rugo. Kuri bamwe cyane cyane abagabo bakunda kwirukira imiti ikoreshwa mu kongera ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, nyamara kenshi ntacyo ibafasha cyangwa ikabatera ibindi bibazo bitandukanye. Aha twaguteguriye amabanga n'uburyo busanzwe wabanza kwifasha kugira ngo urusheho gushimisha uwo nguwo mwashakanye. Mu rwego rwo gushimisha no kuryoherwa n'icyo gikorwa, hari ibintu ukwiye kwirinda. Bimwe muri byo harimo kwirinda kunywa inzoga n'itabi. Ugomba kwirinda inzoga n'itabi niba wifuza gukora neza imibonano mpuzabitsina. Ubushakashatsi bwerekana ko inzoga n'itabi bibuza igitsina gabo gufata umurego, kimwe no kugabanyuka kw'intangangabo mu mubiri. Aho kunywa inzoga, wakwinywera divayi itukura cyangwa se red wine, nabwo gake kuko ituma amaraso atembera neza, ariko ibaye nyinshi nayo ituma bitagenda neza. Irinde mu buryo bwose kandi ugabanye stress cyangwa se imihangayiko mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ugomba kwirinda cyane stress no gutekereza ibiri hanze y'icyo gikorwa. Stress, imihangayiko, yangiza ubuzima idasize ubushake bwawe bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Uko stress cyangwa imihangayiko yiyongera, niko yongerera umutima gutera, bityo n'umuvuduko w'amaraso ukiyongera. Ingaruka nazo rero ziba mu kubura ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Uburyo bwiza bwo gukemura stress cyangwa imihangayiko ni ukubiganiriza umufasha wawe mukareba icyo mwakora. Undi muti mwiza wa stress ni siporo. Gukora siporo bigabanya stress cyangwa imihangayiko, bityo bikongerera ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina no kwishimana n'uwo mwashakanye. Siporo kuko igufasha kugira ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Nta yindi mpamvu ni uko gukorana siporo ku bashakanye byongera ubushake n'ubwumvikane mu muryango. Ikindi rero ni ukwirinda kurya ibiryo byinshi. Kurya cyane bitera kugira ubunebwe no kumva usinzira, cyane cyane ibyo wariye birimo ibinyampeke byinshi nk'umuceri, ibigori, kawunga, makaroni n'ibindi. Ushobora ahubwo kwihitiramo imbuto n'amazi bihagije ko byagufasha kugira imbaraga. Ikindi kandi rero, kwikinisha byo bigendere kure. Cyane cyane ku bagabo, kwikinisha cyane igihe kirekire bitera igitsina gabo gutinda gufata umurego, nubwo hari bamwe bakunda kubikora mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina bagamije kuza gutinda kurangiza. Nyuma y'ibi, kuko byangiza uburyohe no kwishimana hagati y'abashakanye mu gihe cy'iki gikorwa. Ugomba rero kwirinda kunywa ibinyobwa byongera imbaraga cyangwa energy drink. Ushobora kwibwira ko ibi binyobwa byongera imbaraga, nyamara si byo. Birimo isukari igufasha kumva ugize imbaraga igihe gito, ariko birangira wumva warushye cyane, bityo ntube wanashimisha uwo mukorana imibonano mpuzabitsina. Hano rero hari ibyo kurya by'ingenzi twaguteguriye byagufasha mu gutera akabariro neza. Icya mbere ni flax seed. Izi flax seed, izi mbuto, nubwo mu gihugu cyacu cy'u Rwanda zitahera, ariko kuzibona birashoboka kuko ubu ubuhahirane bwateye imbere. Izi mbuto zikungahaye ku binure bya omega 3 fatty acid, bikaba ari ingenzi mu gutuma amaraso atembera neza mu myanya ndangagitsina n'ahasigaye hose mu mubiri. Ibi binure bya omega 3 kandi ni ingenzi mu ikorwa ry'umusemburo wa testosterone. Uyu musemburo ukaba ugenda ugabanuka uko umugabo akura. Niyo mpamvu izi mbuto ari ingenzi ku bantu bakuze kurenza abakiri bato. Ikindi kandi ni uko izi mbuto ari soko nziza ya vitamini B zinyuranye na za fiber, byose bifatanyiriza hamwe mu kugira amagara mazima. Mu kurya utu tubuto, wakoresha akayiko gato katwo ubundi ukakavanga n'ibyo kurya bikomoka ku binyampeke nk'ingano n'umuceri n'ibindi. Ikindi rero ni imineke. Iyo bigeze mu kongera akanyabugabo, imineke igira uruhare runini cyane rwose. Ni soko ya potasiyamu, umunyungugu ufasha mu kugabanya igipimo cya sodiyamu mu mubiri, bigafasha umutima gukora neza, bikongera stamina mu mubiri. Imineke kandi ni soko nziza ya vitamini B6, ikaba izwiho gufasha mu mikurire no mu gukomeza kw'imikaya ikoze igitsina cy'umugabo.
Ikindi kandi imineke ituma hakorwa dopamine nyinshi, iyi nayo ikaba izwiho gufasha mu gufata umurego kw'igitsina kandi bikamara igihe kirekire kandi kinini. Hanarimo bromelaine izwiho kuvura kudashyukwa ahubwo igafasha umugabo gutinda kurangiza. Byibuze rero umuneke umwe buri munsi by'umwihariko isaha imwe mbere y'igikorwa aba ari ingenzi. Ikindi wakwitaho ni urusenda rwa kamurari. Nubwo bamwe bayifata nk'urwenya, ariko buryo urusenda rufasha imitsi y'amaraso kwaguka, nuko amaraso agatembera ari menshi. Ibi ni byo bituma umugabo ashyukwa, kuko iyo amaraso abaye menshi mu gitsina imitsi irirega, nuko kigafata umurego. Kamurari kandi ibamo potasiyumu nk'uko twabibonye, ifasha mu gutembera neza kw'amaraso no kongera stamina. Mu bindi kuko rurimo vitamini C, rufasha mu kongera n'ubudahangarwa bw'umubiri. Gusa ntuzaruge ngo kurye ruke rwumvikana rurahagije, kuko rwinshi rwatera ibindi bibazo. Ikindi ni impeke zuzuye ndetse n'ibishyimbo. Impeke zuzuye ibihwagari, sesame n'utundi tubuto hamwe n'ibishyimbo ni isoko ya thiamine cyangwa vitamine B1, ikabizwiho gutuma urwungano rw'imyakura rukora neza. Uru rwungano ni ingenzi mu gukora imibonano mpuzabitsina neza, kuko ni rwo rutuma ibyiyumviro n'ubushake bizamuka. Rudakora neza, gukoranaho no gusomana kimwe n'ibindi byose bitegura imibonano mpuzabitsina ntacyo byakumarira. Iyo rero rukora neza, bituma ubushake buzamuka, kandi ubushakashatsi bugaragaza kuko uko umara umwanya munini mu myiteguro ariko utinda mu gikorwa, iyo umubiri wawe ariko nanone ukora neza. Kandi kuba bikize kuri proteine bifasha imikaya gukomera, bityo bikakurinda kunanirwa igihe uri mu gikorwa hagati. Ikindi ni ubunyobwa. Mu bwoko bwabwo bwose, bwaba kabemba, walnut, brazil n'ubundi bwose, ni isoko nziza ya omega 3, ikaba twavuze ko ifasha amaraso gutembera neza mu gitsina bigatuma ifata umurego, kandi inafasha mu ikorwa rya testosterone. Ubunyobwa kandi bukize kuri L-arginine izwiho kurwanya uburemba no kongera ingufu zo gushyukwa. Ikindi kandi bugufasha mu mikorere myiza y'ubwonko no kugira ingufu mu mubiri. Wabuhekenya, waburya mu isupu, uko waburya kose ubunyobwa ni ingenzi. Ikindi ni tungurusumu. Nubwo bamwe bayishinja ko ihindura umwuka wo mu kanwa ngo wavuga ukanukira abantu, ariko tungurusumu ni ingenzi mu gufasha abagabo bashaka gukosora mu buriri. Habonekamo arsine, ikaba yongera amaraso atembera mu myanya ndangagitsina, bigafasha rero mu gutuma ushyukwa igihe kirekire kandi neza cyane. Tungurusumu kandi irwanya cholesterol mbi mu mubiri, nuko igafasha amaraso gutembera neza. Si ngombwa ngo urye tungurusumu nyinshi, udutete tune ku munsi tuba duhagije. Ikindi wakwibandaho ni shokora yirabura. Nubwo atari byiza kurya shokora nyinshi, ariko iyirabura ni ingenzi mu gutuma ugira akanyabugabo. Irimo serotonine ifasha imikorere myiza y'urwungano rw'imyakura, hakabamo irekurwa ry'imisemburo yo kumva umeze neza iva mu bwonko. Ibi byongera iruba ndetse bikanongera kuryoherwa no gushimishwa n'imibonano mpuzabitsina. Gusa nyine nk'uko twabivuze, si byiza kurya nyinshi, agace gato kaba gahagije. Muri iyi minsi usanga ikibazo kijyanye n'ubuzima bw'imyororokere giteje inkeke ahantu hose, ndetse biri no mu bisenya ingo nyinshi, ndetse bikanazana gucana inyuma hagati y'abashakanye. Nyamara si ikibazo cyakabaye kigera kuri urwo rwego, kuko gutera akabariro bifite ibyo kurya wafungura bikaba byabigufashamo, ukajya ubikora neza kandi ugashimisha umugore wawe. Nubwo iyo byarenze igipimo hitabazwa imiti yo kwa muganga, ariko niba ushaka gukomeza kugira ingufu mu buriri no gushimisha neza uwawe, ayo niyo mafunguro y'ingenzi utagombye kubura kugira ngo agufashe guhorana ingufu za kigabo. Ibintu rero byakongerera umugore ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina haba ku bagabo no ku bagore ni ikintu cy'agaciro kanini, dore ko kubura cyangwa kugabanuka kwabyo ari ikintu gihangayikisha buri wese. Nubwo inganda zikora imiti kuva na kera zagiye zigerageza gukora imiti wakongerera abagabo ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, nyamara kugeza n'ubu ikigo gishinzwe imiti n'ibiribwa cya FDA, Food and Drug Administration, nta muti n'umwe kiremera ko koko ufite ingufu zo kongerera umugore ubushake. Umugore ubushake bwagabanutse ntacyo yakora ngo buzamuke. Ubushakashatsi bwagaragaje ko umugore akenshi kubura cyangwa kugabanuka k'ubushake ahanini buturuka ku buzima yabayemo. Niyo mpamvu kuri we ikihutirwa cyane atari imiti, ahubwo ari uguhindura uko abayeho ndetse akagira na bimwe yitaho cyane. Ese wakwibaza ngo ni iki kibitera? Nk'uko bavuga ngo ujya gukira indwara arayirata, mbere y'uko ukemura ikibazo ni byiza kubanza ukamenya icyayiteye. Bimwe mu bigabanya ubushake ku mugore
umugore icya mbere nuko yabayeho impinduka mu musemburo nko kuba twite cyangwa yonsa kuba yaracuze cyangwa afite ikindi kibazo mu mumvubura ya thyroïde Guhora na stress cyane cyane yo mu rugo by'umwihariko izanwa n'umugabo kwiheba no kwigunga cyangwa kugira ihungabana runaka imwe mu miti nk'ivura depression ibinini byo kuboneza urubyaro imiti irwanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso si ibigusa kandi ariko nibyo kwakita iby'ingenzi gusa igihe cyose ukora imibonano mpuzabitsina ukababara biba bivuze ko nta bubobere ufite kandi kubura ububobere nibyo byerekana ko nta bushake ufite ibyo umugore yakora rero bikamwongerera ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina icya mbere ni siporo Hano si siporo ukora uri wenyine ahubwo ni siporo ukora uri kumwe n'uwo mwashakanye aho gutembera muganira bisimbuze gukorana siporo nko kwiruka gutwara igare cyangwa koga muri piscine ibi kuko bituma adrenaline umusimbura ukorwa n'impyiko urekurwa cyane umutima utera cyane ndetse urwungano rw'imyakura rugakora cyane ingaruka nziza zabyo rero nuko nyuma yaho ugiye gukora imibonano mpuzabitsina ubu bishaka cyane kandi umubiri witeguye gusa ntuzakora siporo ngo unanirwe cyane kuko igikorwa gikurikiyeho nticyagushimisha Ikindi ugerageza kunywa divayi itukura. Ese wasohotse n'umukunzi wawe cyangwa muri ku meza y'ijoro, mu cyimbo cyo kunywa icyayi cyangwa ikawa ifatira karahuri ka divayi itukura. Ubushakashatsi bugaragaza yuko abagore banywa akarahuri ka divayi itukura buri munsi bagira ubushake kurenza abatayinywa cyangwa banywa izindi nzoga. Muri divayi itukura habonekamo polyphenol zo mu rwego ruhanitse zikaba zifasha imiyoboro y'amaraso kwaguka nuko bikazamura uko amaraso atembera ari byo byongera ubushake bw'imibonano mpuzabitsina gusa uzibuke ntukarenze akarahure kamwe ku ijoro Ikindi ni ukumenya gutuza. Gukora meditasiyo cyangwa gutuza ni kimwe no gukora yoga uretse kuba bituma utuza kandi ukimenya binongera umubiri wawe ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Ibi by'umwihariko bigirwamo inama n'abagore batagira ubushake na buke nyamara ugira buke cyangwa bihindutse vuba bimugirira akamaro kanini cyane. Bitewe n'uko izi siporo za yoga ikorwa wicaye kimwe na meditation byongera amaraso atembera mu gice cyo wicaye. By'umwihariko mu myanya ndangagitsina Ikindi ni ugufatana mu biganza. Ibi si ugufatana mu biganza musuhuzanya, ahubwo kubafatana mu biganza n'umukunzi wawe murebana bizamura ibyiyumviro ndetse n'umusemburo wa ositosine ukiyongera. Uyu musemburo witwa umusemburo w'urukundo ni nawo urekurwa mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina bikazagira akamaro mu gihe cyo kubyara kuko iyo uhagije ibise biza ari byinshi. Rero mu gihe muri kumwe ntimuzabure kurebana mu maso mufatanye mu biganza mubwirana amagambo y'urukundo Ikindi gisa n'igitangaje ni ukurebera umugabo wawe mu mutuku. Ubushakashatsi bugaragaza ko ibara ry'umutuku rifite uruhare runini mu kuzamura ubushake cyane cyane ku gitsina gore. Niba wasohotse cyangwa muri gutembera, saba umugabo wawe yambare agapira gatukura. Umutuku uri mu mabara akurura cyane dore ko iyo turi gushashanya umutima dukoresha umutuku. Ibara ryo ku munsi w'abakundanye haba harimo umutuku. Ndetse n'indabo za roza zikunzwe n'izi tukura Numara gufata ako kunywa ukunda muri ahiherereye uzatungurwa nuko wumva ushaka kumwikuriramo wa mupira nk'ikimenyetso cy'uko ubushake bwazamutse Ikindi nanone kandi gisa n'igitangaje ariko kandi kimenyerewe no kwihumuriza icyuya cye. Nubwo ibi biba bimeze nk'ibisekeje nyamara mu gihe umukunda usanga icyuya cye nka nyuma yo gukora siporo cyo kiguhumurira ukuntu ku buryo gituma umwifuza. Akenshi uzasanga hari abagore bambara imyenda y'abagabo babo biriwe bambaye iyo bagiye kuryama ibanga nta rindi nuko bibongerera kubifuza. Usanga hari n'abihumuriza mu kwako batware babo impumuro y'icyuya cye ikamwongerera ubushake n'urukundo nawe rero uzabigerageze urebe kwihumuriza icyuya cye bizamura umusemburo wa cortisol ukaba ugira uruhare mu kongera iruba niba kwinukiriza icyuya cye utabishoboye mwakora siporo muri kumwe mukanajyana mu bwogero nabyo bituma impumuro ye uyumva neza Ngayo nguko rero ibi ni bimwe mu by'umugore yahindura bikaba byamwongerera ubushake mu gukora imibonano mpuzabitsina gusa iyo bidakora ugana muganga nyuma yo kumenya igitera utagira ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina aguha imiti ivura cya kibazo nuko ubushake bukagaruka
mwakoze rero komeze kugira ibihe byiza nizere ko amenye ibiribwa ukwiye gukoresha we mugabo kugira ngo ugire imbaraga mu gikorwa cyo gukora imibonano mpuzabitsina ariko kandi nawe mugore nizere ko amenye ibyo ukwiriye kwibandaho kugira ngo bikongerere ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina wirishimwe niko nitwa iyi ni Hoti 250 TV yacu yizewe nizere ko wakoze subscribe nimba utarabikora ufungure na notification kugira ngo ujye uba mu mbere amakuru n'ibiganiro bigeraho ku gihe ibuka kandi gusharinga kugira ngo n'abandi ibigire ubumenyi ku biganiro mugura buzima ndetse n'ibiganiro byo guteka muri rusange binyurano kuri Hoti 250 TV yacu yizewe mwakoze mukomeze kugira ibihe byiza yemwe we genda ho turatsinze 250 nukuri ndabemeye.